inshuti bavandimwe turi kumwe kuri uyu muyoboro witwa ibanga ry'ukwemera muraho neza ni padiri sipiriye bizimana ubasuhuza tukaba tugiye gukomeza cya kiganiro kivuga ku musasarudoti mu bihe byose tugeze mu kuvuga imirimo padiri yatorewe washatse guha umwanya uhagije umurimo ukomeye wa gihanuzi kuko niwo murimo w'ibanze urebye w'ikubitiro padiri yitoza gukora kugira ngo n'indi yose izakurikireho kandi imbuto z'ubusasaruti bwe zibashe kurumbuka kuko ahamagariwe birumvikana kubwiriza bose kumenya yezukirisitu no kumukurikira ubushize twavuze ibijyanye no guhanura muri rusange tuvuga abahanuzi n'ubuhanuzi duhereye ndetse na kera mu isezerano rya kera icyo gihe twanavuze ko yezukirisitu yaje nyine ariwe ufite ku buryo bwuzuye ubuhanuzi ubwo buhanuzi bwa kirisitu byabusangije abo atorera ubusasaruduti butagata ifu ubusasaruduti bwa gihereza uyu munsi rero tugiye kuvuga ku buryo guhanura ibyabaye ishuri yezu yashyizemo abamukurikiye hanyuma kandi abaha uwo murage abasigira uwo murage wo kuzakomeza kugira uruhare ku buhanuzi bwe ku buryo bwumvikana kandi bushyitse kugira ngo isi barimo ibashe kugenda isobanukirwa turebe rero guhanura uburyo ari ishuri yeze ubwe yashyizemo abo yitoreye icyo tugamije kumvikanisha ni umurimo wa wa gihanuzi yeze uyahaye abe bose ze wo murimo wa mbere yazihaye igihe yazoherezaga mu butumwa umusasaruduti nawe mu gihe yiteguye neza kandi akabuhabwa umurimo w'ibanze nk'uko twabivuze asabwa gukora ni uwo kuba umuhanuzi igihe cyose ubuhanuzi bwe abukora mu izina rya kiliziya imutuma gukora ibishoboka byose kugira ngo yamamaze hezo ukiri amenywe na bose kandi yubahwe tuzirikane ibyo Yezu yatumye intumwa ze kuva igihe bari bakiri kumwe kuri iyi si yabigarutseho mbere yo gusubira mu ijoro intumwa n'abandi bigishwa basobanukiwe ko umurimo wo kwigisha ari byo guhanura nyine ari ngombwa kugira ngo abatuye isi bose bamenye agakiza bagomba guharanira bafite akakuka duhumeka kakibarimo abakirisitu ba mbere nabo bihatiye kuvuga ubutumwa maze kiliziya igenda igwiza abakunda yesukirisitu mu mu minsi uko iminsi yagendaga yicuma ni kenshi yesukirisitu yumvikanye aha amabwiriza intumwa ze ibwirizwa ry'ibanze ni inshingano yo kwigisha igihe yesu yohereje ba cumi na babiri mu butumwa baragiye batangaza ko abantu bagomba kugarukira imana nk'uko tubisoma mu ivangiri ryanditswe na mariko umutwe wa gatandatu ku murongo wa cumi na kabiri nk'icyo icyo yezu yatumye intumwa ze kuvuga bantu mwese nimugarukire imana uwo ni wo mutima w'inyigisho yezu yabwirije intumwa ze gutanga kugarukira imana yezu yabatumye kuvuga ni ukwemera ingoma y'ijuru aho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje nk'uko tubisanga mu ivangiri yanditswe n'amatayo ku mutwa wa cumi umurongo wa karindwi intumwa zigomba kuvuga zibwira abantu icyo yezu yazitumye iyo ni intangiriro yo guhanura yo guhanurira abantu bose kuvuga ibyo yezu yagutumye yezu yabaye nk'ushyira be mu ishuri yagize uburyo bunoze bwo kubatoza gukora umurimo w'ibanze yabatoreye yabaye nk'ubakoresha umwimenyerezo twakwita sitaje bakiri kumwe yezu yatumye intumwa kujya kwigisha yabohereje ari babiri babiri mu duce two hirya no hino twa y'iruzaremu barangije baragiye bigisha nta bwoba bigera ku mitima y'abantu intumwa zarishimye zigaruka zihuta zifite ishyushyu ryo kubwira Yezu, ibyo zari zakoze byose n'ibyo zari zigishije byose tubisanga mu ivangiri yanditswe na mariko umutwe wa gatandatu umurongo wa mirongo itatu impaka yezu yakunze kugirana n'abafarizayi nazo zabaye isomo yatanze mu ishuri yashingiye intumwa ze yeretse izo ntumwa ze ko ari ngombwa gutinyuka kuvuguruza ubuyobe bwose bushobora kwaduka mu bantu ivangira yanditswe na matayo ku mutwe wa makumyabiri na gatatu itugaragariza ko yezu adatinya kujya impaka n'abigishamategeko n'abafarizayi agamije kwamagana amatwara aregetse yabo guhanura rero bijyana no kwamagana ibintu byose bibangamiye ukuri gukiza bene muntu abafarizayi n'abigishamategeko bari baratoye umuco mubi wo kwiyoberanya ngo ibyo bavugaga ntaho byari bihuriye n'ibyo bakoraga baravugaga kandi ntibakore bahambiraga imitwaro iremereye bakayikorera abantu ariko bo bakanga no kwikozaho urutoki Ibi Yezu yakoze mu maso y'intumwa ze byabaye isomo koko ribereka ko bo igihe bazagomba gukora ubutumwa bazashingira ku ijambo ry'ukuri yababwiye bakirinda kugira imyemerere yo kurangiza umuhango gusa Intumwa na zo zizagomba guhangana n'ibitekerezo binyuranye biri mu isi ariko ntizizadohoka mu kwemera ko yesukiri ari we tegeko ntibwirizwa abantu bagomba kugenderaho igihe yesukiri sito aje ibya kera byari birangiye abakurikiye idini ya kiyahudi bakuriyemo bari bageze mu gihe imana yabahanuriye kera igihe cyo kugengwa n'umwana wayo yesu kirisitu umukiza n'umucunguzi imigenzereze yindi ya kera yari igeze ku musozo wayo hagombaga gukomeza gusa imigenzereze ihuje n'inyigisho ya yezu tuzi ko mu bayahudi hari amategeko n'udutegeko twinshi bagiye bihimbira buhoro buhoro bo bahangayikishwaga no kuzuza imihango n’imigiririzo y’idini imihango n'ibigererezo by'idini yategetswe gusa amategeko cumi y'imana ntibari bacyumva neza icyo asobanura niyo mpamvu biyihimbiye andi menshi bari bafite impungenge ko yezu agenzwa no gusibanganya ubwo butegeko bwose bari barihimbiye yezu mu nyigisho ze yihatiye kwereka abayahudi ko afite ububasha bwo kuvugurura amategeko yose kugira ngo arusheho kubera bene muntu abafashe kuzabona imana se ivangiri itubwira ko rimwe yezu yabonye ikivunge cy'abantu aterera umusozi aricara maze abigishwa be baramwegera abigishwa be biyumviye neza inyigisho ye avuga ati ntimukeke ko naje kuvanaho amategeko cyangwa abahanuzi, naje kunonosora nta kanyuguti nta n'akadomo kazava mu mategeko ibyo tubisanga mu ivangiriye yanditswe na matayo umutwe wa gatanu kuva ku murongo wa cumi na karindwi kugera ku murongo wa makumyabiri inyigisho ya yezu yakubiye mu amategeko yose mu itegeko rimwe rukumbi gukunda iri tegeko rukumbi rigizwe n'ibika bibiri urwo ni rwa rukundo rw'imana n'umutima wose n'imbaraga zose n'ubwenge bwose uko tubisoma mu ivangiri yanditswe na matayo umutwe wa makumyabiri na kabiri kuva ku murongo wa mirongo itatu na kane kugera ku murongo wa mirongo ine igika cya kabiri cy'iryo tegeko rukumbi ni ugukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda nk'ubwo ubuhanuzi yezu yashatse ko intumwa ze zizumvikanisha hose gukunda imana se wa yezukirisitu no gukunda abantu urukundo rwuzuye umwuka w'ubuhanuzi ni rwa rundi rugera ku bantu bose nta kuvangura intumwa ya yezu nimukunda abantu nimutavangura Intumwa zikiri sito ikunda abantu ariko nanone igereranya kandi ishyira mu gaciro urukundo rw'abantu ariko rwirinda kuyobya no kuyobywa urwo ni rwo ruruta ni rwo ruturuka ku mana ubundi buryo bwo kubana hakurikijwe gusa amasano n'inyungu zindi ubwo ntibukarangwe ku rurimi rw'intumwa mu migenzire z'intumwa nk'uko zitigeze zirubona kuri yezukiri ctu mu kwigisha yezu yagaragaje ko adatinya amaso y'abantu ngiryo irindi somo yezu yatanze mu ishuri yashingiye intumwa abaho mu kuri akavugisha ukuri abigishwa be babimubonyeho yewe n'indyarya nyinshi zamuhazagaho ijisho zigamije kumubeshyira ibyaha nazo zemeraga ko Yezu yigisha mu kuri nta bwoba hari igihe batangiye kumugenzura maze rimwe bamwoherezaho ingenza ziriyoberanya zigira nk'intungane kugira ngo zimufatire mu magambo ye maze bamugabize abategetsi n'umutware mukuru w'igihugu kuko tubisanga mu ivangira handitswe na ruka umutwe wa makumyabiri ku murongo wa makumyabiri amagambo abo banyabinyoma babwiye yezu atugaragariza ko inyigisho ze koko zahanuraga kandi zikagera kuri bose mwigisha tuzi ko uvuga ukuri kandi ukakwigisha byongeye kandi ntawe ubera ntawe ubera ahubwo wigisha inzira y'imana mu kuri nguko uko izo njyarya zamutumweho nazo ubwazo zamwibwiriye nkuko tubisanga mu ivangiri yanditswe na ruka umutwe wa makumyabiri ku murongo wa makumyabiri na rimwe biragaragara ko yezu mu kugendana n'intumwa akigisha inzira z'imana mu kuri, yashakaga kubatoza nabo kuzitangira ubutumwa bwa gihanuzi mu bantu yabatoje kuzamwemera mu maso y'abantu beruye kandi nta bwoba mu gusoza ubutumwa intumwa zizagomba kwirinda umusemburo w'abafarizayi nk'uko tubibona mu ivangira ryanditswe na ruka umutwe wa cumi na kabiri kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa cumi na kabiri abo bafarizayi bagiraga uburyarya bwinshi bariyorobekaga bakiyoberanya bagahora kandi barwanya inyigisho za yezu icyo gihe yezu yabwiye abigishwa be ati mw'inshuti zanjye reka mbabwire nimugatinnyi abica umubiri ariko ntibagire ikindi bashobora kubatwara yezu abashishikariza atyo kumwemera mu maso y'abantu nta gutinya rero guhanura yaberetse urugero ababwira ko kuzamwemera no kuzamwamamaza mu maso y'abantu mu bantu ari aribyo bizanabageza mu ijuru yagize ati ntibibabwiye umuntu wese uzanyemera mu maso y'abantu umwana w'umuntu nawe azamwemera imbere y’abamarayika b'imana naho uzanyihakana mu maso y'abantu nawe azihakanwa imbere y’abamarayika b'imana yezu rero yashatse kubamara ubwoba kugira ngo bazubahirize ibwirizwa rye ryo guhanura cyakora mu gihe Yezu yagendanaga n'intumwa n'abandi bigishwa igihe amagingo ye yo kudupfira yari ataragera byinshi mu byo yababwiraga babisigaga aho babaga bicaye ni uko yababwiye inshuro nyinshi urugero inshuro nk'eshatu ko azapfa akazuka ariko yarinze azuka koko batarasobanukirwa basobanukiwe aho yezu amariye kuzuka akabuzuzamo roho we mutagatifu kuri penikositi nkuko tuzakomeza kubibona intumwa zahawe imbaraga zatumye bakwira hose bigisha n’izuka bya yezu nta gutinya abantu babagiriraga urugomo babahegeraga kubica umurimo wa gihanuzi bakoze wajyanye n'inama nyinshi bagiriye ababumvaga bose cyane cyane abakuru b'amakoraniro tuzagera igihe nanone tubigarukaho byanze bikunze reka tugere ku ngingo yo igaragaza ko guhanura nyine ari wabaye umurage intumwa zasigaranye umurage Yezu yezukirisitu yazisigiye guhanura yezu amaze kuzuka yamaze iminsi mirongo ine abonekera intumwa ze n'abigishwa be ni ryo ryabemeje iyo batamubona ari muzima mu gihe bari bariboneye urupfu n'ihambwa rye nta kabaraga bajyaga kugira ko gukomeza kubwira abandi ibyo yezu yakoze byose bamubonye rero ari muzima baremera buri mwanditsi w'ivanziri adusobanurira ku buryo bwe icyo yezu yabwiye intumwa ze mbere yo gusubira kwa se bose bahuriza ku murage yabasigiye wo kujya kwigisha hose kwigisha bose ibyo yababwiye byose na Matayo bo ntibirirwa barondora ibyo hezo yakoze byose nyuma yo kuzuka mariko avunagura amagambo agahita atubwira ko ku munsi wizuka yezu yahise abonekera aba cumi n'umwe akababwira ati ni muge mu isi hose mwamamaza inkuru nziza mu biremwa byose uzemera akabatizwa azakira utazemera azacibwa ibyo tubisanga nyine muri mariko mu ivangiri yanditswe na mariko umutwe wa cumi na gatandatu kuva ku murongo wa cumi na gatanu kugera ku murongo wa cumi n'umunani muri iyi vangiri ya mariko nyine yezu atanga n'ibimenyetso byinshi bizaranga abazaba barakijijwe no kwakira inguru nziza kimwe muri ibyo ni ububasha bwo kwirukana ruhombi matayo we adutekerereza ko yezu amaze kuzuka yatumye ku ntumwa ze azibwira ko zigomba kwihutira kujya mu garireya n'igishyika cyinshi ubwo twakwiyumvisha ko intumwa zahise zizamuka zerekeza mu garireya aho nyine yarababonekeye arababwira ati nahawe ububasha bwose mu ijuru no mu isi nuko rero nimugende mwigisha amahanga yose mubabatize ku izina ryimana data na mwana na ro umutegatifu mubatoze gukurikiza ibyo nabategetse byose dore kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira ibyo tubisoma mu ntero ku musozo w'ivangiri yanditswe na matayo umutwe wa makumyabiri n'umunani kuva ku murongo wa cumi n'umunani kugera ku murongo wa makumyabiri biragaragara ko muri mariko no muri matayo intumwa zahawe umurage wo kubwiriza abantu bose ibyo yezu yavuze n'ibyo yakoze abantu bazabyumva bakemera nibo bazabatizwa binjizwe batyo mu muryango mushya w'isezerano rishya imana yagiranye n'abantu muri yezu kiri abo bazakirizwa muri uwo muryango mu gukora umurimo wazo wo kwigisha no gutoza gukurikiza ibyo zigisha nta bwoba bugomba kuziranga none se bagira ubwoba bw'iki kandi yezu biboneye watsinze urupfu ababwira ko yahawe ububasha bwose kandi ko azaba ari kumwe nabo iminsi yose kugeza igihe isi izashirira ivangira yanditswe na ruka yo itubwira birambuye birambuyeho gato uko yezu yabonekeye intumwa ze adutekerereza ruka nyine adutekerereza birambuye ukuntu bamwe mu bigishwa bavuka iyo mawusi bacitse intege bisubirira iwabo bibwira ko ibya yezu byarangiye ariko mu nzira bari hafi kugerayo Yezu ahita abegera baragendana ubwo bari bataramumenya bagendaga bababaye basubira mu by'uko Yezu yapfuye none iminsi itatu ikaba irangiye ntagikurikiyeho bataramumenya Yezu yatangiye kubasobanurira ibyari byarahanuwe byose kuri uwo mwana w'imana ko yagombaga kubabara aricyo kugira ngo abone kwinjira mu ikuzo rye ruka ivangira nditswe na ruka umutwe wa makumyabiri na kane ku murongo wa makumyabiri na gatandatu bahamagariye rero abo bigishwa babiri bahamagariye uwo mushyitsi muhire kugumana nawe ni uko bagiye gusangira afata umugati ashimira imana arawumanyura arawubahereza amaso yabo yahise ahumuka baramumenya ariko nyine yahise azimira iryo bonekerwa ryabafunguye amaso ibyo kuryama babisezeraho barahaguruka basanga ba cumi n'umwe i ruzaremo mu gihe bari bakivuga ukuntu yabonekeye ubwo ngo yagize arya nanone abahagaze hagati arababwira ati nimugire amahoro tubisoma mu ivangira yanditswe na ruka umutwe wa makumyabiri na kane ku murongo wa mirongo itatu na gatandatu muri iyi vangira tubwirwa ko kirizitu yafashe umwanya ahugura aba cumi n'umwe n'abo bari kumwe yabibukije ibyo yabibukije ibyo ari byo byose byerekeye mesiya ari we kirisito ubwo ni ko yabahumuye amaso n'ubwenge ngo bajye bumva ibyanditswe yabibukije umurage bagomba gusigarana mu mutwe no mu buzima bwabo agira ati uhereye iyeruzarimu abantu bo mu mahanga yose bagomba kwigishwa mu izina rye ibyerekeye ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha mu ivangiri ibyo tubisoma mu yanditswe na umutwe wa makumyabiri na kane umurongo wa mirongo ine na karindwi kirizitu yaboneyeho kubibutsa inshingano yabahaye agira ati ibyo ni mwe bagabo bashinzwe kubihamya yohani umwanditsi w'ivangiri ya kane dusanga muri bibiriya we atubwira birambuye iby'uko yezu yabonekeye intunga ze yazibonekeye ku munsi nyirizina yazutseho ku mugoroba bari bikingiranye bafite ubwoba bw'abishe yezu bagiye kubona babona yezu ahagaze hagati yabo ati ni amahoro mu ivangiri yanditswe na yohani umutwe wa makumyabiri kuva ku murongo wa cumi n'icyenda yezu yahise abibutsa umurage bagomba gusigarana agira ati nkuko data yantumye nanjye ndabatumye yezu wazutse yongeye kubonekera abigishwa be nyuma y'iminsi umunani yohani aboneraho kutubwira iby'uko mbere tomasi atari kumwe n'abandi igihe yezu ababonekeye nyuma y'iminsi umunani rero yezu arongera arabonekera bari kumwe noneho na tomasi bikingiranye kandi nk'uko bari bamenyereye kwikingirana batinya urugomo rw'abayahudi yaboneyeho n'umwanya wo gutangaza ko hahirwa abemera batabanje kwirebera koko kugira ngo mu ikubitiro intumwa zizabashe gutinyuka zivuga ko Yezu ari muzima byabaye ngombwa aziha uburyo bwo kumwibonera twe muri iki gihe tugomba kugendera kuri riri yahirwe Yezu yatangaje ahereye ku gushidikanya kwa tomasi ahirwa abemera batabanje kwirebera turemera nubwo Yezu tutamubonesha amaso duhita uburyo bwinshi twahawe mu mateka budufasha kumenya ko ari kirisitu nyirizina uri kumwe natwe mu butumwa yaduhaye bwo kumwamamaza cyakora nanone ntitwahindura imfabusa ibimenyetso byinshi by'ijuru yezu agaragaza hirya no hino nabyo bibaho ko ashobora kubonekera abantu bamwe uko ashaka naho ashaka ni kenshi kandi umubyeyi bikira mariya nawe ahabwa uburyo akabonekera abantu akagira abo abonekera akabibutsa ibyo yize ukiri ashaka biragaragara ko yohani ntumwa we yafashe umwanya uhagije atubwira byinshi ku buryo kiri yababonekeye biragaragara ko koko yabanje kubabonekera mu ikubitiro muri y'uruzaremu no mu nkengero zayo ariko rero koko nyuma bagiye numugarireya maze aho naho kirisitu arahababonekera nkuko tubibona muri mu ivangira yanditswe na yohani umutwe wa makumyabiri na rimwe tuzi ko nyuma yo kubonekerwa na Yezu zuhazutse intumwa zarahumurijwe zitangira kumva zikomeye tugarutse ku byo mariko atubwira wanditse ivangiri tubona ku mwanya wa kabiri muri bibiriya ntago atubwira ko yezu agisubira mu ijoro bo bahise bajya kwigisha hose tuzi ariko kandi ko ku munsi mukuru wa penikositi aribwo ku mugaragaro intumwa zatsinze ubwoba zitangira kwigisha zishize amanga ku munsi wa penikositi nibwo koko ingabire umurimo wo guhanura wo kwigisha watangiye kwigaragaza umubare barakurikiyeye zukiri sito nyuma aho aho amariye gusubira mu ijoro noneho bakomeza uwo murimo wo kwigisha wo guhanura kugira ngo isi isobanukirwe Tuzakomeza ubutaha tuzakomereza ku nyigisho nyine intumwa zatanze n'uburyo zazitanze muri ibyo bihe by'icyo gihe tubaye tubasezeyeho mu izina ryezukirizitu yezu Yezu abakomeze aho muri hose mwari kumwe na Padiri padeirisipliye bizimana